Ndi kumwe na chancelier w'umwami ni Boniface Benzinge ngira ngo atuganirize mu cyo kigufi cyane arabafite kuri mugoroba. Tudatinze rero chancelier w'umwami Boniface Benzinge ikaze megano bya ditahuka. Murakoze Serge kuma umwanya wo kuganira namwe. Urakoze cyane Boniface Benzinge, turatangira tukwihanganisha no kuri ditahuka. Ni nabwo bwa mbere tuganiriye kuva ku tariki ya 16 ubwo twumvaga inkuru y'inca mugongo ku mwami w'u Rwanda nyiru Rwanda Kiyero V Ndahindurwa yatanze. Twakoze ibiganiro birambuye hano kuri radio dusesengura umwami w'u Rwanda ku batari bamuzi, twibaza amafu n'amavuko y'umwami, imibereho yagiye agira, ariko cyane cyane tukaza tunashimangira zimwe mu mvugo umwami yagiye akoresha mu biganiro yagiye atanga ku maradiyo mu gihe nyine yajyaga akora ikiganiro cyangwa anatangaza nyine aho ubwami wagaze mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Icyatumye ngo tumenye kuri mugoroba Bwana Boniface Benzinge, hashize ibyumweru birenga bibiri iyo nkuru nyine baye, hari amakuru atandukanye yagiye atambuka ku maradiyo no mu bitangazamakuru bitandukanye. Abanyarwanda benshi rero kugeza kuri mugoroba bakava bakibaza bati ese koko amakuru dufata ukuri ni ayahe? Amakuru dufata ukuri ni amakuru wowe twibwira nkaho kukuri umukarani w'umwami, uri shansore w'umwami, tukaba rero ari wowe dufitiye icyizere ko ari wowe uhagarariye ubwami magingo aya, ko ari nawe ugomba kuduha inkuru twakwemera, cyane cyane ko nta wundi tuzi twagirira icyizere. Amakuru yagiye aboneka urayazi, nawe wagiye watangamo ibiganiro ku maradiyo atandukanye, cyane cyane ayo kwivuguruzanya avuga ko umwami azatabarizwa i Rwanda, umwami ko azatabarizwa nanaha. Hari byinshi bivugwa kugeza kuri mugoroba. Kuri mugoroba chancelier w'umwami, umwami azatabarizwa he? Ese amakuru tuzamo bitangazamakuru bya Kigali yo wayavugaho iki? Amakuru iki aturuka i Kigali, ayo nayo i Kigali ntabwo araya hano, ariko amakuru aturuka kuri chancelier ariwe jyewe nayababwira, nuko tudatekereza kugira ngo tuzajye gutabariza umwami mu Rwanda, kandi nta gitangaza kirimo kuko ubwe yazivugiye atarigendera, kandi na leta y'u Rwanda yagerageje kenshi ngo irashaka kumucyura, ariko arabahakanira kuko yanze kugira ngo bamutware nka rubanda rwose. Ubu rero ndibwira yuko namwe mukwiriye kubyiyumvisha yuko ubungubu igihe yatanze sicyo gihe bari bakwiriye no gutekereza noneho kugira ngo baze bamutware kandi ku bintu yihakaniye. Icyo ni kimwe mu byo ngomba kubahiriza jyewe nk'umujyanama we mukuru yari afite iruhande rwe, ngomba kubahiriza igitekerezo yigiriye akiriho. None Bwana Boniface, utungomba kubariza igitekerezo umwami yari afite akiriho. Ndabizi hari ama audio menshi dufite hano muri studio zacu zaraditahuka, mwagiye mugirana n'ibitangazamakuru bitandukanye muvuga nyine ku cyifuzo cy'umwami, ndetse twibuka na leta y'u Rwanda yajyohereza Ezra Mpyisi kuza kubwira umwami ngo atahuke mu Rwanda, ariko umwami nawe akababwira ibyifuzo bye leta y'u Rwanda ikaba kubishyira mu bikorwa. Impungenge abanyarwanda bafite kuri mugoroba nuko umwami yaba bamwifuza kutahukana umugogo we mu Rwanda, kandi baranze kumutahukana ari muzima. Ndetse mu mwaka w'2021 hari amakuru yagiye anavugwa na Perezida Paul Kagame avuga ko uwo mwami nagerageza kugarura ubwami azamwishwanyaguriza. Hari impungenge abanyarwanda benshi bafite ku magambo y'umukuru w'igihugu yavuze umwami akiriho, none bakibaza bati uwo mugogo w'umwami uramutse ugiye mu Rwanda awo ntazawushwanyaguza nk'uko yabyigambye ko azashwanyaguza umwami Kigeli akiri muzima. Urumva rero konsiyansi neza abanyarwanda aho zishingiye ni ukwibaza umuntu wavuze ati nzashwanyaguza umuntu akiriho aramutse abonye umugogo we yawukoresha iki. Kuri mugoroba ndagira ngo mbaye impungenge abanyarwanda kuko hari petition twasinyaga ejo kugeza amagingo abanyarwanda bakarimo gusinya ari benshi cyane, banibaza bati dufashe iki Boniface Benzinge? Bwana Benzinge, ubufasha wifuza ni ubuhe? Urifuza ko abanyarwanda bagufasha iki, cyane cyane ku mwami yaraniye ko avugira abanyarwanda bose atavanguye amoko? Ubu ukaba usigaye ari wowe chancelier w'umwami unafite n'iki kibazo mu biganza byawe, urifuza ko abanyarwanda bagufasha iki magingo aya?
icyo nifasha abantera w'inkunga ni ukwamagana ibitekerezo bya leta y'u Rwanda. Icya mbere hari n'itegeko rigenga impunzi, umwami yari impunzi yahunze u Rwanda abitewe n'Ababiligi, kandi n'igihe yagombaga kurusubiramo niho Repubulika bari bashinze zagiye zimuzitira. Naho Paul Kagame agiriyeho, nk'uko nabikubwiye mbere, yaje kumwibwirira ubwe ngo natahe, ngo ariko nk'umunyarwanda usanzwe, undi arabimuhakanira. Kandi nk'uko wabisobanuye n'intumwa yagiye atuma si ubwa mbere, ni kenshi birenze kane ibyo bose yagiye abahakanira. Maze rero icyo na basaba mwese ni ukwamagana icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo umwami najye gutabarizwa i Rwanda, kuko dukwiriye kubahiriza igitekerezo yagize akiriho. Umwami ni uw'Abanyarwanda bose, ntabwo ari uw'umuryango cyangwa se n'uwa imbaga y'inyabutatu. Leta ati si mufiteho ububasha. Ikindi hariho itegeko rya nasiyozi nk'impunzi yagendaga kuri travel document ya nasiyozi, icyo ni ikimenyetso cyerekana yuko yahunze u Rwanda. Kirazira rero mu mategeko ya nasiyozi ni yuko impunzi bayijyana ku ngufu, yaba ikiriho cyangwa se itariho, nawo n'umurambo wabo n'umurambo ntabwo bashobora kubijyana ku ngufu. Ibyo bintu rero ndagira ngo tuzamaganire hamwe, naho bavuga arizo bazanye bitwaza ngo bamwe mu muryango we ngo bemeye yuko bakwiriye kumucyura i Rwanda. Abo bantu nk'uko nabasobanuriye, umuryango umwami yabaye umwami ntabakiriho umuryango ni umwami w'igihugu, ni umwami w'Abanyarwanda. N'umuryango nawo waba ushaka icyo, si ukuvuga yuko uba ufite uburenganzira bwo kugira icyo umuvugaho. Twese dufite uburenganzira bwo kugira icyo tumuvugaho nk'Abanyarwanda. Rero nibyo naho haza bamwe mu muryango, kandi byarabaye, ubu bamwe bamaze gucikamo ibice, hariho ababumvira amategeko y'i Rwanda, hariho n'abatumvira amategeko y'i Rwanda. Ibyo rero si byo dukwiriye gukurikira. Icyo nabasaba ni ukuntera inkunga tukamagana iyo mategeko ya leta y'i Rwanda, kuko nta tegeko na leta y'i Rwanda yategekwa n'itegeko rya nasiyo zibi ryerekeye ku mpunzi, niko akwiriye gufatwa. None Boniface Benzinge, uravuga uti abo b'umuryango bamaze gucikamo ibice nk'uko byumvikana, wowe isubije amaso inyuma nk'umuntu wabaye iruhande rw'umwami igihe kirekire, uzi ibyiyumviro by'umwami, ibitekerezo bye, ni wowe uzi ubuzima bwe bwa buri munsi mwabanaga, motivasiyo y'uko leta ishaka umugogo kuri wowe ntisubije amaso inyuma, ubona iyo motivasiyo ihatse iki Bwana Boniface Benzinge? Icyo mbone hatsingira ngo kugira ngo irimbure ubwami rwose itazongera no kuvugwa. Ikindi no kugeza ubereka leta nta nubwo yiyerekana cyane, irihisha inyuma y'abantu, irihisha inyuma y'abantu ariko niyibakoresha. Nicyo kitari gikwiriye kubaho nyine nk'uko nabasobanuriye. Leta irabizi yuko itamufiteho uburenganzira na bukeye, ariko itihisha imbere inyuma ya bamwe mu muryango we kugira ngo ibagire ibikoresho, ngo ni icyifuzo cy'abo bantu. Ese abo bamushaka bo ko batari mu Rwanda, ko barashaka ko ajyayo wenyine? Kuki abari mu Rwanda bavuga bamushaka ni bane, uko kugeza ubu bavuze ngo mushiki uri muri Kenya, hari n'umukobwa wabo nawe uri Burundi, nibo barwana kuri ibyo bintu ngo nibarekataye bo ko batatashye ngo basubire mu Rwanda. Ikintu bashakira yuko ajya mu Rwanda ni nabo ntibaruri mu bwabo. Ibyo bibazo nibyo Abanyarwanda bibaza, kumva wa mugani mushiki wa Kigeli ndetse n'uwo mukobwa wenyine aribo bashyizemo ingufu cyane. Urwandiko twabonye ejo rwavugaga yuko rwandikiwe Washington DC rwafashe icyemezo ko umugogo uzatabarizwa i Nyanza, aho umwami akomoka ndetse y'imingoma. Uyu munsi rero tukaba twari twanumvise n'ijambo ryawe uvuga uti umwami yatabarizwa ahantu ari hose usibye mu Rwanda. Ibitangazamakuru bitandukanye urumva ko bifite inkuru zitandukanye, akenshi bakibaza bati motivasiyo yabituruka, hari niyo mpamvu nyine umbwira uti
byagaragara ko leta ishaka guca ubwami. Hari amakuru twumvise ejo mu bitangazamakuru kuri radio ijwi rya Amerika, aho uwitwa Rukeba ashimangira ko umwami yasize umwana, kandi avuga ati umwami wundi azima ingoma, undi amaze gutabarizwa. Nabyo byatunguye abantu kumva ukuntu uwo muntu wavugira kuri iyo radio ashimangira yuko umugogo wa Rwanda, umwami agatabarizwa i Rwanda, undi mwami akimirwa i Rwanda, kandi tuzi neza yuko leta iriho itemera ubwami. Yakomeje kwangira Kigeli wa gatanu ndahindurwa kugaruka mu Rwanda kugira ngo habe referendumu cyangwa kamaramaka, kugira ngo abanyarwanda bihitiremo nk'uko umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa yamye abisaba leta y'u Rwanda. Ejo rero abantu babyumvise nabwo bongeye gukubitwa n'inkuba bibaza bati bishoboka bite ko bavuga ngo undi mwami azima aho umwami w'umuco, bihurira he umwami w'umuco n'umwami ukurikiza itegeko nshinga rya Repubulika? Nk'uko nigeze kubisobanura, umwami Kigeli wa gatanu yima yasinyiye ko azaba umwami ugendera ku itegeko nshinga. Umwami w'umuco ni umwami traditionnel ariko ugendera ku nshinga ni umwami constitutionnel. Icyo ni ikintu abantu benshi bakwiriye gusobanukirwa, bajya banavuga ngo bakwiriye kumugira nk'abami bo muri Uganda. Abo muri Uganda ni abami traditionnel, ntabwo ari abami constitutionnel. Nabisobanuye kenshi uko Kigeli ni umwami nk'uko mu Bongereza babifite, uko mu Babiligi babifite. Donc abami constitutionnel na traditionnel ntabwo ari kimwe. Icyo ni icya mbere bakwiriye gusobanukirwa. Ikindi ndagushimira Seri kuba uvuze ibyuriya mugabo Claude Rukeba yavuze. Nanatangaye kumwumva akugira kuri radio. Umuntu bakoresha nawe ubwe n'ubu n'amazina yarayahinduye nta kitwa Claude Rukeba. Ndabizi ko ari hano muri nasi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko yavuye muri Canada yadekaraye ko yapfuye mu Canada. Nabyumvise rwose. Rukeba Claude twitaga Cuyi yarapfuye, niko byitwa. Ageze hano amazina yihaye sinyaza. Kuba namwumvise kuri radio byanashekeje, ni umuntu wapfuye yidekaraye ko yapfuye hariya mu Canada. Yari afite umukobwa wabo wa Kigeli ariwe wa Bideri witwa Ejigisha, turamuzi. Ndetse no muri abo bari baje kureba umugogo w'umwami yari ahari. Uwo muntu wazutse nonaha bazanye uvuga nk'umunyarwanda yarapfuye, ni umuzimu we cyangwa ni biratangaje. Birasekeje cyane kumva uwo muntu wagiye kuvuga amateka y'u Rwanda. Nta n'agaciro afite ku mateka y'u Rwanda. Ni umuntu wahemutse, yaje asanze umwami hano aramuta ajya mu cyaro cye kinangaha, ndetse twebwe ntidukurikirana n'umwami ntiyabyitayeho. Ariko biteye isoni kubona umuntu wazimiye wihimbye andi mazina, wideklaye nk'umuntu wapfuye muri Canada, ariko byanditse akaba akivuga ngo aravuga inkuru avuga amateka y'u Rwanda. Uwo muntu mwamuha agaciro koko? Twabyumvise nyine ejo kuri radio ijwi rya Amerika, ni nabyo twibazaga ukuntu avuga ati kuri njye ndumva umwami yatabarizwa i Rwanda hakima undi mwami kandi akaba umwami w'umuco. Byaradutunguye nyine, kandi akavuga ko yari umuvugizi, yari umwe mubabyita ngo iki, mu bajyanama b'umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa. Ntabwo ari umujyanama w'umwami nitwa yewe n'umwami ntiyarazaho aba rwose yarazimiye. Ndakubwira ko yahimbye yahinduye amazina, ntabwo tuzi amazina agenderaho n'ubu. Kandi unabarire bazamwake idanite ye azababwira uko yitwa. Ye nicyo kimenyetso naba uwo muntu se yaza kuvuga ibintu by'u Rwanda se. Uwo muntu niwe bagenderaho kugira ngo bagire umuco w'u Rwanda, nabwo ni ukwerekana ko bakiyoba abantu bakivugana nawe. None Bwana Boniface Benzinge, ndabizi neza ko muri ibihe nyine tukirimo ni ibihe bikomeye cyane. Umugogo w'umwami uracyari aho, ntabwo turamenya neza aho uzatabarizwa, kandi iyo abantu bari muri kiriyo abantu bagerageza kubafata mu mugongo mu buryo bushoboka bwose. Twakomeje gusoma itangazo tuvuga tuti abifuza gutera inkunga bakoresha nimero za konti mwagiye muduha, ndetse na PayPal ya Kigeli akadomo fondasiyo ati yahoo.com
abanyarwanda bashaka kwibaza nk'umuntu wakumva ko rwose afite ubushobozi bwo gutera inkunga, hari izindi nzira yacamo kugira ngo abegere arebe ko yabatera inkunga, kuko turimo turumva ko bishobora no kuzagera mu aho hazifashishwa abanyamategeko. Twamaze kumenya ko nabo bitirira bishi nyuma y'u Rwanda cyangwa leta y'u Rwanda ikoresha, nabo barimo kuvuga ko bashatse abavoka bagiye kujyana ibibazo mu rukiko. Urumva rero ko muzamukeneye ubufasha bukomeye mu minsi iri imbere. Ibyo uvuze ndagushimiye Serge kuri iyo ngingo, kuko niko bimeze. Byabaye ngombwa yuko ngomba gufata avoka kugira ngo aduhagararire muri ibyo bintu, kuko iyo bigeze mu mategeko bigomba kubahirizwa n'abavoka bafite uburyo bwabo bagaragara kandi no mu maso ya leta bumvikana kurusha ijwi ry'undi uwo ari we wese. Byabaye ngombwa rero yuko ngomba gufata avoka. Abashaka kuduha umusanzu bawunyuza kuri izo nomero twabahaye ni Directeur General wa Fondation, akaba ariho batangira imfashanyo, kuko avoka tugomba kumuriha ni koko, kandi si amafaranga makeya, ariko niyemeje yuko tugomba kubikora kugira ngo ishyigikire ibyo bintu. Ikindi kugira ngo batazatwibira umugogo, n'ubu ngubu koko umugogo urashinganye, avoka naramufashe arahari, igisigaye ni ugukomeza. Ariko mugize igitekerezo cyiza kandi nabibashima, abantu mushaka gutanga umusanzu ngo mudufate mu mugongo. Yewe igitekerezo cyanjye nyine kandi ni igikorwa cyanjye naragikoze, ariko n'ubundi ngo mwabagirwa n'abagabo, namwe nimuba abana b'umwami mumfashe. Ubu ndakora njyenyine ni koko, sinabonye uburyo ntaka cyane, ariko ugize neza kugira ngo wibutse abana b'u Rwanda bose yuko mukwiriye kuntera inkunga. Urakoze cyane, kandi ndakomeza kubishishikariza nyine abanyarwanda hirya no hino, kuko bigaragara na petition imaze gusinywa bose babishyigikiye. Ubwo ni ukureba uburyo twanakora fundraising yo kugutera inkunga, kandi ndakeka ko nta wabyanga. Ubwo tuziyorganiza tubireye uburyo tubikora. Akandi kabazo wenda k'amatsiko mu bibazo nanekerwa no kuri Aditahuka, abanyarwanda baribaza bati Pasteur Ezra Mpyisi yagiye azanye n'inshuro nyinshi zitandukanye kureba ndetse areba n'umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa. Ubu muri iyi nshuro ubwo yagarutse aje umwami yatanze, ikibazo babaza barabaza bati mbere yavugaga ko atari umuhindiro, ko atabarizwa mu bahindiro, none ubu ngubu ngo arabarizwa mu bahindiro. Nk'iyo umureba yarahindaguye imvugo avuga ati sindi umuhindiro ntabwo bindeba, uyu munsi akaba ari we uyoboye abahindiro, abantu baba bashaka kwibaza icyo utekereza nka shansori y'umwami. Erega nta gitangaza kirimo, muzi neza yuko abantu bari mu Rwanda barigura, babaha amategeko y'ibyo bagomba kuvuga cyangwa se bakabahitana. Wowe se Makuza yahise ejo bundi ko muzi ko yari mutaraga mwibwira yuko azize indwara yarasanganywe, kandi hari n'abandi nk'abo ngabo benshi bagiye bahitanwa. Ni ukuvuga rero yuko umuntu uri mu Rwanda uza gukora ibintu hano kenshi aba yigura, ntabwo ari ibintu by'igitekerezo cye bwite. Ezira Mpyisi twaranabonanye jyewe yaje kubimbwira, ariko ubwanjye naramubajije ubwo uheruke n'umwami yaguhakaniye turi kumwe, none se ubu ngubu kuko yigendeye ubu niho tuza guhindura ibintu? Jyewe nubahiriza igitekerezo cy'umuntu yavuze akiriho, maze rero izamu bagenda bagaruka sinaba mukuri simbarenganya ngo yamagara aterewe hejuru, nabo ni ukwivura, nta wundi uburenganzira. Ikindi murabizi imikorere y'ire ya leta, ibyo si ibanga, urumva ni ugukora icyo babategetse atabyemera ntabeho. Natwe n'aha ngaha turirinda, kuko ntabwo umuntu aba bagiye bahiga serivisi, urabizi ubwawe byakugezeho. None se hariya muri Holandi ibyo bashakaga kukukoraho n'abo bantu nino bashobora kuhaba, kandi si igitangazo, kandi barahari no mu Canada hariya barahari. Abantu rero benshi babivugishwa n'ubwoba, ntugire ngo abantu bose bateye kimwe, hari wabihaze cyangwa se abahaze amagara, mbese na nkanjye mbivuga mbizi, urumva. Twese abarengera ubwa muzi neza yuko iriya ngoma ya Kagame ntabwo ishaka ubwami.
abavuga ubwami twese ntabwo turebwa neza ibyo murabizi nta gitangaza rero kirimo nibyo Ezira avuga rero mu rundi ruhande ndamubabarira bamwe barigura urumva ndabibona kandi narabimubwiye isimpindura igitekerezo Ezira Msisi niwe waduherekeje tuza twaje turi batatu umwami nanjye na Ezira Msisi muri Nairobi muza muri Amerika yego twari turi kumwe ni watuzanye rwose twebwe twaje ari ubwa mbere ariko niwe wari uzi abantu bino niwe wagiye kuduperezanta kutakoma muri headquarter y'abadivanisi nibo baduhaye inkunga ya mbere yari inshuti icyakora yagize n'ubugabo bwo kugira ngo aze gusezera byibura kuri shebuja kandi n'ubu nta kintu kibavuga ariko agira ati leta irashaka ibi ibyo rero bya leta ishaka abayemera bazajyane nabyo namuciye mu ijambo jasoriye kuko hari abantu bakuze nyine tumaze iminsi tuganira bamu buhamya cyane cyane hari ubuhamya bwo muri 99 ubuhamya bwo mu 2000 mu gihe byari bishyushye mu Rwanda bavuga ngo umwami ari hafi gutera u Rwanda muri ya 2000 nyine abantu bahungaga abandi bagafungwa hari ibiganiro byagiye bica kuri televiziyo y'u Rwanda byari birimo Pasiteri Ezira Mpyisi birimo ba Safari Stanire birimo ba Sharil Murigande n'abandi batandukanye aho bo bashimangiraga ko ubutegetsi bwa cyami butemewe batanabushaka Ezira Mpyisi akaba yarashimangiraga ko umwami yakagaruka ari nk'umwami ndetse bakanambwira bati yaranikubise ava mu biganiro rwose atumvikana nabo nakwita abemeraga yuko habaye referendumu ikirukana ubwami mu Rwanda nyuma yaho rero nyine nibwo batagikubwira bati bitewe na leta nyine yatangiye kugenda ahinduka nicyo gihe naho Kagame yavuze ati umwami nanagaruka tuzanamushwanyaguza kandi na Pasiteri Ezira Mpyisi nta na reaction yagize kuri ayo magambo abantu bose bibuka ko yavugiye ku maradiyo na televiziyo mu gihugu cy'u Rwanda n'ubu ngubu mukuri Ezira ntabwo yigeze ahindura imvugo kuri izo nibyo bavugaga n'agaciro ku bwami ikintu yaje avuga gusa ni ukugira ngo ati dukire umugogo w'umwami tujye kutabareza mu Rwanda ati ntacyahaye igiriye u Rwanda ati u Rwanda rukuriye kumwubahiriza ariko akibagirwa yuko leta yaciye ubwami izamwubahiriza abo bashaka kumucyura baciwe nibo baciye ubwami ntibashaka no kumva icyerekeye umwami n'ubu ntibagira rekonesansi y'ubwami ubwo se bamucyura bamwisende aho ngaho niho haza hari uburyo ntibajye babibinjije zidasobanukiwe ariko umuntu usobanukiwe utekereza kuko we yabyumva ikindi Pasiteri Ezira Mpyisi nta nubwo akunda guca iruhande nibyo ubundi baramubajije byinshi bavuga ngo arababwira ati murinjije naranabimubajije narasitse neze ariko wowe urabagaye ko arinjije n'ubu arabyubahiriza pe agira ati ni umwami wanjye kandi yabaye n'inshuti ya Mutara urumva icyo yaje avuga gusa ni ukugira ati nimureke umugogo utashye kuko ngo arizo Kagame yifuza ibyo se wawureka ngo kuko ari umugogo ni ugushinyagura hari ikintu wavuze gikomeye uvuga uti umwami abaye umwami w'igihugu ntago aba akiri w'umuryango aho ngaho rwose nahise numva uburemere bifite cyane cyane kugira ngo turebe n'ingufu mushiki we w'umwami avuga ndetse n'abandi bamukomokaho ko twabonye amanama bagiye bakora i Kigali mu Rwanda bavuga ngo umuryango w'umwami Kigeli V Ndahindurwa ngo wateranye udesida yuko umwami atabazwe i Rwanda ariko nk'uko bimera nyine mu bwami icyo kintu uvuze ni ikintu kigaragaza yuko umwami atakiri w'umuryango ari agengwa nyine n'inteko y'umwami ndetse akaba ari umwami w'abanyarwanda ndakeka ko kivanyeho n'urujijo kureba uburemere umuryango wavuga gufite ku mwami Kigeli V nyine nuko babikorerwa na leta yifuza kugira ngo imushinyagurire ariko ubundi abanyarwanda bose bakwiriye kubyumva kandi bakwiriye kudushyigikira nk'uko nabivuze nta kindi nakongera kirenze umwami iyo yimye nababwiye ko n'igisobanuro ni uko izina rye ry'ubututsi barivanaho bakamuha izina ry'ubwami ni ukuvuga yuko atabikiba abatakira umututsi ababaye umubyeyi w'abanyarwanda maze rero muri icyo gihe ntarobanura abana
umubyeyi wese mu kinyarwanda ibyo murabizi maze rero uko niko dukwiye kubifata ntitubifate nk'uko babifata ku bwabo ntibawufite ubwami ngo ntibacu ubwami hari akabazo kandi bwana Benzinge nandikiwe muri iyi minsi nako wenda nakubaza abanyarwanda baribaza bati umwami wundi azimikwa ryari mu migenzo ya cyami ntabwo ushaka gutangaza umwami mbere y'uko undi atabarizwa ndumva ariko bimeze ibyo sinakubwira igihe cyacu kuko hari ababigenewe babizi nibo babivuga kandi ngira ngo murabizi n'uko imwima byagenze babivuze mu itabaza ry'umugogo w'umwami ibyo rero birandenze si byanjye kandi n'ababigira nabo ni ibanga ryabo babivugiriye bigomba kuvugwa ntabwo ubu hari uwagira icyo avuga kuri ibyo ngibyo wabivuga twamubaza niba ari umweru cyangwa atariyo cyangwa niba aziyo iryo banga ibyo ni koko niko biri hari abagenewe uwo mwuga nibo bazatubwira none shansari y'umwami nzi neza ko hari gahunda riteganyijwe ejo yo kongera gutanga amahirwe ku bifuza gusezera umugogo w'umwami iyo gahunda ikaba yasubitswe ni koko yavuyeho kuko ntacyo tukibyihutiramo kandi twasanze ritari ngombwa ahubwo birazana utuduruvayo tw'amafuti bidafite agaciro tukanga rero imvururu zaba tukabyirinda ntabwo twazana ikintu tureba twibwiraga ko ari cyiza noneho ngo aricyo kizazana imvururu mu bantu ndagushimiye rero Boniface Benzinge shansori y'umwami bwo tuzakomeza dukora ibishoboka byose cyane cyane nzifasha raditahuka kuko niho abanyarwanda ku isi yose batega amatwi turebe n'uburyo twatabara umuryango w'umwami tugutabare nzi neza yuko akazi uriho ukamazeho iminsi myinshi n'akazi kavunanye kandi ngira ngo tugushimire kandi natwe nk'uko bivuze ntabwo tuzabirwara tuzakora uko dushoboye tugutereka mu bitugu ibyo uharanira n'ibyo umwami haraniye ntibizimangatanywe na leta y'agatsiko bwana Boniface Benzinge ndakwifuriza umugoroba mwiza urakoze Serge kandi